الحمد لله والصلاة والسلام لأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في دين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنمشي من الله سبحانه وتعالى ترسل الله جل وعلا أن يمن علينا بفضله وكرمه. الله ترى مسويكو أدوهن غزاه إن بواززين موزي سبحانه وتعالى ترسل الله جل وعلا yuko yakomeza kuvuga ibigwi no gutaka intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amutakira ibirimo byayo mu kirere subhanahu wa ta'ala. Tukanasaba Allah nanone subhanahu wa ta'ala yuko agirira imbabazi n'impuhwe mu rugo rwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ndetse n'abasahaba be na buri wese yakomeje gukomera kubyo twasigiye n'umwacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila an tawaffahu Allah kugeza ku mwuka we wa nyuma. سائلين المولى جل وعلا أن يثبتنا على دينه حتى نلقاه. ناتك كوسة المترين الله سبحانه وتعالى يكو أدوام الشرك وكل دين وإسلام كذا جزاء مستظاهر له سبحانه وتعالى إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أمين. قال المصنف رحمه الله: أيها الإخوة بالإسلام، نواصل درسنا مستعيذين بالله مستعينين به متبرئين من كل حول وقوة إلا به. دوكم يسمور جاءت من كتاب التوحيد وبالله التوفيق. قال المصنف رحمه الله وقال تسوي كتاب الله سبحانه وتعالى مجرين موي عقد الباب في كتابه يقول زي أن مرجان مجتبته فسماه أرانج أويتا باب من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله وتحليل ما حرمه الله فقد اتخذهم أربابا. المرجان كما يتعلم الإسلام باب من أطاع العلماء. المرجان يقول لك لأنه كي شوانيوكو ومن هو سأزوم فراء أبامي والأمراء تنسي أبا يوزروناك أكرم فراء في تحرير ما حرم الله في تحرير ما أحل الله أكرم فراء مبحرمي شائد الله جزي حلال umuntu agaharamisha ikintu kandi Allah subhanahu wa ta'ala yarakigize halali yarakituzururiye wewe ugakurikira umuntu runaka we ubona mu ndoro ye yuko icyo kintu ari haramu kandi Allah yarakizuruye kuri twe au tahlili ma harramahu Allah cyangwa se ukumvira umuntu kanamuyoboka kuri bya bindi arimo aragira halali kandi Allah rabigize haramu mu dini Islam. Faqad ittakhadhahum arbaba. Umuntu uzumvira abantu nkabo azamenye ngo ubwo aguye yani abagize ma'budat ubwo babaye imana ze limadha kubera yuko abagize sharikan lillah abagize yani ababanyikanije na Allah subhanahu wa ta'ala imma fi at-tashri' ababanyikanije na Allah mukumva ko nabo bashoboye kuba hari ibyo bavuga ati ariko nyine kubona iki kintu nubwo Imana yavuze ngo kiremewe ariko nyine mu ndoro yanjye ndikubona kitemewe ukabyemera ukabigira imyemerere uwo muntu ukamukurikira uretse Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se ukagira halali icyo Allah yagize haramu cyangwa se ukagira haramu icyo Allah yagize halali ugakurikira umuntu runaka kuri ibyo ngibyo. Faqad ittakhadhahum arbaban. Uzamenye ngo abo bantu ubagize ma'budat, uzamenye ngo bagize imana, uzamenye ngo bagize ibigirwa mana wal iyad billah fi at-tashri' mu gushira amategeko. Barakallahu fikum. Ibintu Islam ahanga Allah subhanahu wa ta'ala tangasubana twibita mu kuvuga abamenyi n'abayobozi gusa laysa ntabwo bonyine mu Islam abadan ahubwo hinjiramo n'ibindi. Mithalan urugero ittiba'ul hawa no gukurikira amaranga mutima yawe umutima wawe ukubwiye ngo iki kintu ngiye kubona ari haram
kandi Allah arakigize halali dalili bazi kweretse wowe ugakomeza kuvuga ati yewe amaranga mutima yanjye indoro yanjye inyereka ko iki kintu ntaribi ibyo muri kuvuga ngo ni haramu we yabana kireme dalili bazi kweretse zisobanutse ukazanga icyo gihe nawe uzamenye ngo ayo maranga mutima yawe uyagize imana yawe umuntu mukazi bosi wawe arakubwiye ati iki kintu ngewe ndi kubona ugomba kugikora nge ntambona nakigitwaye twareba mu dini tugasanga icyo kintu ni haram Allah kigize ikizira kuri wowe mu Islam Allah kigize haram ariko weho ukumvira uwo mubosi wawe kuri icyo kintu we akubwiye ngo ngewe ibyo byari by'ubuharamu no ibi bintu twebwe ni gute bimeze nta ugomba kubikora kandi ukanabyemera ni gutya iyo bigize n'imyemerero ukabyemera ko bibaye byiza kurenza ibyo Allah yavuze icyo gihe uwo bosi wawe faqad ittakhadtahu man rabban uzamenye ngo umugize imana yawe wal iyad billah ibi rero umwanditsi w'igitabo rahimahullah ata bihada albab yazanye umuryango libayani kugira ngo agaragaze anna min lawazim at-tauhid yuko mu by'umuislamu wese wibwira yuko akomeye kuri tauhid akomeye kuri Allah subhanahu wa ta'ala min lawazim mu byo agomba kurangwa nabyo harimo kumvira Allah subhanahu wa ta'ala ndetse no kumvira umwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi at-tahrim wa at-tahlil haba mu kubyo bagize haram nawe ukabyemera ko ari haram ukademera ko nta cyabisimbura kuva Allah arabivuze na Rasul wa at-tahlil ndetse no guhalalisha ukumva yuko icyo Allah yaziruye uwaza uko yabameze kose ntashobora kukigira halal nako haramu kuri wowe ngo bikunde iyo bigomba kurana umuislam kuri tauhid y'Islam Allah yavuze iki kintu ni haram ubwo ni haram kaina man kan uwaza uko yabameze kose icyo kintu ashaka kukizirura muri tauhid nzima umuislam agomba kurangwa nayo nuko atagomba kumvira uwo muntu wese kaina man kan uko yabameze kose igihe ari kuzirura ibyo Allah ziririje ibyo bigaragaza tauhid yawe nzima kuri Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se kumvira umuntu uruguharamisha naam jabili Allah subhanahu wa ta'ala yahalalishije nawe kaina man kan uko yabameze kose min lawazim at-tauhid mu bigaragaza tauhid y'umuntu ko akomeye kuri Allah subhanahu wa ta'ala wenyine katari tare no kumubandikanya nuko agomba kumumvira kubyo Allah yaharamishije ukabimenya kari haram nibyo yahalalishije ukabyemera kari halal yasobanutse Islam ibi min lawazim at-tauhid biri mu Islam wibwira yuko yemeye Allah subhanahu wa ta'ala agomba kurangwa nabyo kunyuranya nabyo akumvira ibindi haba bamenyi ndetse n'ibindi ngibyo naam mu guharamisha ibyo Allah yagize halal cyangwa mu guhalalisha ibyo Allah yagize haram azamenye ngo aguye mu kaga n'amakuba wal iyad billah kama sanubayinuhu nkuko tugiye kubyerekana mu kanya bavari Islam awalan mbere yuko twinjira muri mawdu' gutanga adilla mbere ta'atu al-umara ala naw'i yo tuvuze ko kumvira abayobozi bigabanyijemo ibyiciro bibiri mu dini w'Islam ala naw'i bigabanyijemo ibyiciro bibiri mu Islam an-naw' al-awwal ubwoko bwa mbere cyangwa icyiciro cya mbere ni ta'atuhum فيما إذا أمروا بما أمر الله به أو رسوله صلى الله عليه وسلم أو بأمر لم يأمر به الشرع أو بأمر مسكوت عنه في الشرع يتوزكم برأيوزي كامل بوكو بامبره نوكومفرا مريم جابيني Allah subhanahu wa ta'ala yategetse igihe bitegetse umuyobozi aramutse gutegetse gukora byabindi Allah n'ubundi nawe yagutegetse we akaza kabishimangira umuyobozi akakubwira ati ni itegeko ni gutya twareba tugasanga ibyo ngibyo tegetse n'ubundi nabyo Allah subhanahu wa ta'ala nawe yagutegetse cyangwa se akagutegeka byabindi idini ritategetse aho ariko ryacecetse kuri byo ntiritegeke cyangwa ngo ribibuze umuyobozi akabigutegeka huna ahangaha yajibu
ni itegeko kuri umuyisilamu wese kumvira umuyobozi. Ikiri cyiciro cya mbere Islam, umuyobozi aramutse agutegetse ma amara Allah bihi, bya bintu n'ubundi Allah agutegetse, cyangwa se nubwo Allah atarabitegetse, cyangwa intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akagutegeka bya bindi idini ryacecetse ntibivugeho, ntibigire haramu cyangwa halal, byo rikicecekera idini, icyo gihe yajibu ta'atuhu, bitutegetswe kumwumvira, kumusuzugura ni haramu mu dini w'Islam. قال الله جل وعلا الله بالقرآن ينظم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. الله ينظم يبقى الله سبحانه وتعالى منذر الله جل وعلا دكسم منذر منهم محمد صلى الله عليه وسلم وأولي الأمر منكم دكسنا وما يورا مريم المؤمنين مبين رمان رسول الله سبحانه وتعالى ategetse yuko umuyobozi igiye agutegetse bya bindi Allah ategetse n'ubundi wakaza bishimangira anabigiye shiraho umukazo kuri wo kugomba kubikora. Naam, cyangwa se akagutegeka bya bindi sawa, Qur'an ntabwo bivuzeho na hadith ntabwo zabivuzeho, ariko biri mu bya bindi bifite akamaro abantu rusange. Utegetswe kumwumvira, kwigomeka, uzamenye ngo wigometse kuri Allah na Rasul sallallahu alayhi wa sallam, kuko kwigomeka kwa kuri umuyobozi w'Islam. icyo ni icyiciro cya mbere. وقال عليه الصلاة والسلام نومي حديث رسول صلى الله عليه وسلم يرمز له على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية الله، فإن أمر بمعصية الله فلا سمع ولا طاعة. إلى حديث الصحيح وبخاري ومسلم. رسول صلى الله عليه وسلم يرمز له على المرء المسلم وليتني كوري مسلم ويسر الإسلام السمع والطاعة، كومva akanumvira umuyobozi we kuri ngo fima ahabba au kariha, byaba bya bindi bigushimishije wishimiye utegetswe, kabone nubwo byaba binakubabaje urumva umutima utabishaka, ariko umuyobozi akari gutegeka gutegetswe kumwumva ukanamwumvira. ma lam ya'murka bi ma'siyati Allah, ariko igihe nanone umuyobozi atagutegetse bya bindi biri kunyuranya na Allah na Rasul sallallahu alayhi wa sallam, igihe atagutegetse utegetswe kumwumva kandi ukamwumvira Islam. ma lam ya'mur bi ma'siyati Allah, igihe atagutegetse kwigomeka kuri Allah subhanahu wa ta'ala. fa in amara bi ma'siyati Allah, umuyobozi aramutse ategetse abantu kugomera Allah no kwijandika mu byaha Allah agize haram, fala sam'a wala ta'a, Rasul ravuze ngo nta kumwumva nta kumwumvira. لأن الله تبارك وتعالى كوريكو الله سبحانه وتعالى يوي وانزلكم في الإسلام. وهناك قاعدة دفتنا فرميرة لا طاعة المخلوق في معصية الخالق، نحرام لجزرة كون بنا إكشربنا ورسو زغرب مرمي الله سبحانه وتعالى. لا سؤال في الإسلام. هذا النوع الأول يتنيجي تشرو تامري. النوع الثاني icyiciro cya kabiri mu kumvira abayobozi b'Islam ni fi ta'atuhum fi ma'siyati Allah, kubumvira noneho igihe barimo baraguhamagarira kugomera Allah subhanahu wa ta'ala. umuyobozi aramutse aguhamagariye bya bindi Allah yagize haram, bya bindi Allah yaziririje akabigutegeka ngo ubikore, fala sam'a wala ta'a, ntabwo mudiri ya Allah subhanahu wa ta'ala byemewe kumwumva no kumwumvira, kuko Allah tabaraka wa ta'ala yaravuze ngo ya ayyuhal ladhina amanu, yemwe bemeye Allah subhanahu wa ta'ala, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, muramenye ntihakagira ikindi kintu na kimwe uko cyaba kimeze kose mushyira imbere ya qala Allah, igihe Allah yavuze, na qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, n'igihe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze byasobanutse Islam. ibi ngibi ntabwo icyo gihe bikunda. وقال عليه الصلاة والسلام أيضا لنبي محمد صلى الله عليه وسلم يرمز لهم على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب أو وكره ما لم يؤمر بمعصية الله، فإن أمر بمعصية الله فلا سمع ولا طاعة. رسول يرمز لهم الإسلام أهبك جربوا مقوم الله وعندهم فكان وكانوا بلا يوم يوم زفوزه عليكم نون دمي كما يجي نون ما لم يأمر بمعصية الله،
igihe umuyobozi atagutegetse bya bindi birimo kwigomeka kuri Allah no kumusuzugura icyo gihe nibwo ugomba kumwumvira amma nawe igihe bigutegetse kugomera Allah fala sam'a la ta'a rasul ravuze ngo nta kumwumva nta no kumwumvira izo ni hadith ziri kwerekana yuko umuislam agomba kuba muri babandi bumva bakanumvira bya bindi umuyobozi ategetse byaba ari byo Allah ategetse muri Muhammad sallallahu alaihi wasallam igihe aje abishimangira utegetswe kumva ukanumvira yaji wujuban hitegeko au cyangwa se nubwo umuyobozi yategeka ma bi amrin maskutun anhu shar'i niyo gutegeka bya bindi idini Islam itavuzeho ariko biri mu nyungu rusange ntabwo byemewe kwigomeka ku muyobozi gasonse Islam wa قال الله جل وعلا على طبعا الضم يزيد هذا النوع الاول يجي شو تابع النوع الثاني طبعا يجي شو تابع تسليمه يجي شو بيبي نعم جرت لكم ويونس طيب القسم الثاني جدا كلمه تجي يقول العلماء هو منين العلماء امامني والعلماء امامني نرى الاسلام مكوم فيرا نكتبون فيرا ينقسم الى قسمين nabo bagabanyijemo ibice bibiri nabyo bigabanyijemo ibice bingahe bibiri al-qism al-awwal icyiciro cya mbere igihe abamenyi bategetse cyangwa se bakakubwira wo uko dalili bayisobanukiwe naam bakakwereka uburyo mu dini bimeze ariko ibyo ngibyo bakabikwereka igihe utari ku rwego rwaho misalan urugero al-jahil umuntu udasobanukiwe mu dini w'Islam kuba yakumvira umumenyi ku byo amubwiye igihe uwo mumenyi ibyo amubwiye abimubwiye wa huwa yastahiqu an yuftiya akabimubwira koko akwiye kuba muri babandi bakwiye gutanga fatwa yani alim umumenyi iyo ari muri babandi koko yastahiqun bakwiye kuba batanga fatwa bakabwira umuntu Allah yavuze gutya Rasul yavuze gutya akaba ari muri babandi babikwiye umuyislam kuba yamwumvira akamuyoboka ku byo yavuze yajuzu shar'an bireme mu dini Islam igihe umuyislam wagiye kubaza fatwa cyangwa se wagiye gushaka fatwa atageze ku rwego rw'uwo mumenyi muri ilmu mumenyi huna icyo gihe yajibu ta'atuhu ni ngombwa ku muyislam kumvira uwo mumenyi ku byo amubwiye idha kana igihe uwo mumenyi muahhalun cyangwa se muahhalan idha kana hadha al-alim muahhalan lilfatwa igihe uwo mumenyi nanone ari muri babandi koko yukhadhu anhum din Allah tabaraka wa ta'ala igihe muri babandi koko bakurwaho idini ya Allah icyo gihe umuislam udasobanukiwe utageze ku rwego rwabo yajuzu bireme kuri we kubakurikira ku mvugo zabo igihe umubwiye cyangwa se abasabye iki fatwa bya swala Islam igihe abasabye fatwa sinangombwa Islam sinangombwa umuntu kubanza yabagisha impaka igihe umuntu urifa bil ilm umuntu azwiho ibyubumenyi abizwiho wa urifa bittiba' al-kitab wa sunnah azwiho gukurikira Qur'an na sunnah mu gusubiza abantu sino Islam atanga dalil wa urifa bi akhlaq al-ulama yanagaragaweho imico y'abamenyi alhamdulillah n'umuntu ilmu ye koko ihuje n'ibikorwa bya alhamdulillah abizwiho umuntu arazwi azwiho ilmu azwiho imico kabisa iranga abantu bafite ilmu y'idini walhamdulillah yahrisu daiman wa abadan igihe cyose ahora haranira gusubiza abantu bidalil qala Allah qala ar-rasul weho muislam utageze ku rwego rwe igihe akubwiye ibintu runaka uyemerewe kumwumvira wemerewe kugira gute kumwumvira ukuntu kumwumvira kwa mbere Islam ad-dalil dalil ni qala Allah ta'ala Allah muri Qur'an yaravuze ngo fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun ngo mujye mubaza abamenyi babandi bazi kuri dalili mutazi Islam wal ulama abamenyi hum warathatul anbiya nibo bazunguye intumwa z'Imana w'Islam intumwa z'Imana alayhi salatu wassalam abazizunguye kubyo zari ziriho hum ulama n'abamenyi ولهذا لنوما إذا فقد العلماء تصدر بقيادة الأمة
الجهلاء والسفهاء وضاع الدين iyo igihe cyose abamenyi badahawe agaciro bagasuzugurwa bagateshwa agaciro abantu nibabubahe abantu ntibamenye agaciro k'abamenyi muri ako gace tasaddara biqiyadati al-umma al-juhala was-sufaha abayobora umma usanga ari abandi babinjije badasobanukiwe wadaa ad-din ugasanga idini bitangiye gupotera mu bantu b'Islam limadha kubera yamama kuko abo barifataho la alaqata lahum bil-ilm la min qarib wala min ba'id kuko nahnu wahuriye n'ibya ilmu habe na hato Islam imam al-Islam agomba guhorana gufata ilmu kubamenyi وقد قال عليه الصلاة والسلام نو مصيبة مجاب أمة يهورنا بجون وكوان ممنيات رئيسان رسول صلى الله عليه وسلم يرمز الأمر إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من قلوب الناس أو من صدور الناس ولكن يقبض العلم بقبض العلماء فإذا لم يبقى عالم وفي رواية فإذا لم يبقي عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا إن حديث بالصحيح رسول الله مزمو يقول يا الله يديك يسوي علم يرى هاي عنه يديك يباكا لا ينتزعه انتزاعا نعم الله أي بكور من متما يابو ومتوزا جابو أبدا ولكن يقبض العلم بقبض العلماء الله يديك يسوي علم يرى هاي عنه أي يسوي أتقوار أبدا يفتم متقويا هم العلماء أمامي buriya iyo umumenyi apfuye umma ibigize igihombo gikomeye cyane mu Islam gupfa k'umumenyi mu gace ni musiba uzma kubra kibari igihombo gikomeye cyane ku bantu bako gace mu Islam kuko umma ibihombye niko Rasul sallallahu alaihi wasallam avuze walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama fa idha lam yabqa alimun kugeza ubwo Allah agenda yisubiza abamenyi mu gace agasigara nta mumenyi hari iyo agace runaka gatuyemo n'abantu bakaba namumenye n'umurimo ittakhadha an-nasu ru'usan juhala Rasul yaravuze ngo birangira abantu bo birokiriti bakoze rekiritema bagashakisha abantu runaka badafite aho bahuriye n'iby'ubumenyi akaba aribo bagira abamenyi babo bakabicaza ku ntebe bakabagira iki abamenyi babo fasu'ilu abo ngabo bagizwe abamenyi batabikwiye bikarangira abantu batangiye kubabaza ibibazo by'idini fa'aftau bakazajya batangaza fatwa bighayri ilmin bagatanga fatwa ku bintu bidafitiye ilmu ubumenyi fa dhallu bikarangira bayobye wa adhallu ndetse bakanayobya ibiremwa byande bya Allah subhanahu wa ta'ala Allah yatubwiye ngo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun mujye mubaza abamenyi kuri bya bindi mutazi ubwo tubonye ko icyambere Islam kumvira abamenyi icyambere iyo umumenyi azwiho ilmu min alkitabi wa sunna ilmu shinje kuri Qur'an na sunna wa urifa bizuhd wal wara' wa akhlaq al ulama akanamenye kanwaho imico y'abamenyi akabazwi kabisa ubwitonzi imvugo ze zigendana n'ibikorwa bye fa hadha icyo gihe yajuzu lil muslimu ta'atuhu birebe ku Islam kumumvira ku byo mumenyi agize gute amubwiye byashoboye Islam القسم الثاني kitakabiri mukumvira abamenyi ni igihe umumenyi agutegetse cyangwa se akakubwira ma yukhalifu ad-dalil al-wadih byabindi bikubiri kunyurana na dalili isobanutse wadih kashams dalili irasobanutse eba nkuko ubona izuba riri kuva naho akana ko ritari kuva dalili barayikweretse abamenyi bakweretse adilla ziri wadih uhadisi dalili bazisobanukiwe ariko kubona yuko umumenyi runaka wawe we yavuze ko atari kuri uwo murongo abandi bamenyi bariho kandi dalili igaragara wayigaragarijwe ukareka dalili igaragara isobanukiri wadih ugakurikira imvugo yo mumenyi wawe uretse qala Allah qala Rasul sallallahu alayhi wa sallam fahadha kabira min kaba'ir adh-dhunub ibi biri mu byaha bikomeye cyane Islam biri mu byaha bikomeye kuba wareka dalili isobanutse ugakurikira imvugo yo mumenyi runaka inyuranye niyo dalili isobanutse weretswe byasobanutse Islam icyo gihe ni haram ni icyaha gikomeye
icyo gihe ni icyaha gikomeye bavana Islam kuba wareka dalili isobanutse bakurikira imvugo ya fulani wa Allah bakurikira imvugo ya makhluq yiciremo Islam. Allah subhanahu wa ta'ala yadutegetse yuko tugomba gukurikira ibyo yavuze subhanahu wa ta'ala. Allah yadutegetse kumwumvira no kumvira intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah tugomba kumwumvira ta'atan mutlaqan, ukumwumvira kudafite imbago. Allah niyo yavuze gutya ni gutya nta komanteri. Na rasul nawe arumvirwa ta'atan mutlaqan, ukumvirwa bidafite aho bigarukiye. لأن الحق يدور معه حيث دار. وكو رسول صلى الله عليه وسلم امام تمumvira ngo byaburundu nuko rasul ukuri ahorana nako aho yabari hose sallallahu alayhi wa sallam. Gasoanutse amma nawo undi utari Allah nabe rasul sallallahu alayhi wa sallam ta'atuhu muqayyada bi ta'ati Allah wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kumvirwa ko bishingiye igihe byavuze bitari kunyuranya na Allah nande na rasul sallallahu alayhi wa sallam. جاسوان الإسلام لأن الله يقول وكو الله يرفض يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يبقى بين الله مجمع منفر الله منفر منه محمد صلى الله عليه وسلم وأولي الأمر منكم. دتسنا ما يومر قال العلماء أما من يرفض أبو أولي الأمر منكم أما يومر مولين هم العلماء نام مني والأمراء. دتسنا ما يومزين بين رمانا مولين. Gaswara Islam abangaba Allah ategetse kumumvira ariko mo agiye kubavuga ntabwo Allah yavuze ngo ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ati'u ulul amri minkum. Allah ageze kubayobozi n'abamenyi yaravuze ngo ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ntabwo yonyeho ngo ati'u mana yaje nkuko yabikoze kuri we no kuri Rasul sallallahu alaihi wasallam. قال العلماء من يرى بati imam Allah tarishi zawri rajam nuko Allah imam yashize kuri ati'u Allah wa ati'u rasul akavuga ati'u kuri we na ati'u kuri rasul akabivuga nuko Allah na rasul bumvirwa bitagira imbago. Gasobanutse amma ageze kubamenyi n'abayobozi ntabwo yagaruye rya jambo ryitwa ati'u. Limadha muzimambu nuko abamenyi n'abayobozi kumvirwa bo kubyo bavuze bishingira igihe bitanyuranye nande na Allah nande na Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Gasobanutse umumenyi nawe arumvirwa igihe ari kuri dalil. Amma idha khalafa ad-dalil al-wadih ariko igihe cyose zanyuranye na dalil isobanutse yagaragarijwe fala sam'a wala ta'a, ntabwo byemewe kumwumva no kumwumvira usize qala Allah na qala رسول صلى الله عليه وسلم. كوكو الله قال بصوت آية وذا فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. الله رب زي منبع مني لما تجري كيلو منفيك نام مجمع الرأي. طيب أبا مني خلاف أبا مني نبوريك منفيك نام إسلام. الله زي قلت إلى الله قلت كري الله الرسول صلى الله عليه وسلم يجي سورة الإسلام كوبا قالوا كوني قلت nukurikira dalili yabaye qawi yakugaragariye kariyo ifite imara kuko n'ubundi bamenye kujya gushwana niyo batumvikanye ku kintu buri wese afite dalili ze siko Islam. Ariko kugaruka kuri Allah na Rasul kujya gushakisha dalili ifite imbaraga nijye bamenye batagize gute batumvikanye sanse. Al-qism al-thani kabiri tubonye yuko abamenye igihe nanone bazanyuranya na dalili wadih yatuye isobanukira sari. Ntabwo byemewe kureka Allah na Rasul cyangwa se murekiyo dalili yatuye isobanutse mukurikira imvugo yo mumenye runaka kaina markan uko yabameze kose Islam. Uko araje kubona kabona namubwiye ati Rasul yavuze gutya ngo yango twebwe Abu Hanifa na ariko yavuze Abu Hanifa twebwe ntabwo twamuva hadisi dirigiba ikorese Sheikh kandi no Abu Hanifa urukwitirira cyangwa Imam Malik cyangwa Imam Shafi cyangwa Ahmad bin Hanbal wallahi baramutse bamenye dalili runaka wayanze gukomera ku mvugo zabo wallahi bakwiye barakwiye barakurakarira kuko nabana bamenye baravuze bati idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Hadith yose muzabo iri sahih ubyo niyo madhhabu yanyu mujye muyikurikira. Imam Malik yaravuze ngo igihe cyose muzabona imvugo navuze ziri gupingana na dalili yabagaragariye
mujye mufata imvugo zanjye mujye fa'ariduhu 'arda al-ha'id muzikubite ku kibambasi mukurikire dalili urumva barabamenye Islam umumenyi wallahi ashobora kuvuga ikintu wali kari kubibona ni jitihada ye kandi disi dalili ari watarigeze mugeraho gasona wallahi darashoka ugasanga Abu Hanifa avuze ikintu ijtihadan minhu kuko ariko we akibona kumbi wani dalili ntabwo iri sahihi yigeze mugeraho gasobanutse law iyi hadisi namutse mugezeho nawe yari gukurikira iyo hadisi gasobanutse gutsimbarana kubamenye kandi dalili bayikweretse ngo runaka ngo ngewe Imam Malik ndamuvaho kandi dalili isobanutse bayikweretse hada dalalun ubwo nubuyobe bavanye mu Islam ولهذا قال الإمام الشافعي رحمه الله إمام الشافعي رحمه الله نيوم أبو يفوزنغو أجمع الناس قوان وسبع مرانيجي يوكو أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم قمون ويسي وزا غرغري وانا الدليل نحديثي يرمى الإمام محمد صلى الله عليه وسلم ولم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس كائنا من كان gona bwojeme ntabwo bikwiye kuba umuntu igihe dalili yamugaragariye yareka imvugo ya rasulu agakurikira imvugo y'umuntu runaka kaina man kana ukameze kose sana yaba ari umumenyi yaba ari igici rasulu bamukubwiye ngo dore kana kaza yavuze gutya Imam Shafi'i ravuze ngo ajma' an-nas umma yose yemeranyije yuko anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس كائنا من كان قد يهدلين يكغرغرين يوامر وكويركا كبغين فوقو يروناك وكويرو مزكو كورس جاسوان الإسلام إمام الشافعي عرفه أمه يسجن رجيون فعلى كل حال نبا من ينابو بكوري كيروان إجيه بتاتان كيريه قال الله نقال الرسول صلى الله عليه وسلم وكما تقول مكون بلا بتجريبا قولي أما نادر na Rasul sallallahu kama qala Allah ta'ala huko Allah vuzemo ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum Allah tulisakum bil amri numma wa qala jalla wa ala numini aya Allah subhanahu wa ta'ala vuzemo man yuti' ar-rasul faqad ata'a Allah uzu bil rasul azama nazarun bi Allah subhanahu wa ta'ala wa qala jalla wa ala numini aya Allah subhanahu wa ta'ala vuzemo وما كان المؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا الله رمز وما كان المؤمن قلنا ويكفيكم وفوز لا إله إلا الله محمد رسول الله وما كان المؤمن ولا مؤمنة يا ورم قلت هذا سمو قولي إذا قضى الله ورسوله أمرا إجي الله لنما يبتشيتك وكبتشيه هناك أن يكون لهم الخيرة من أمرهم نعم يكيكم ونوز لا إله إلا الله يكو أتنيك وزنا أما هتمو نمرانا متما كبير الله يبزنا له نرسول صلى الله عليه وسلم الله يرفضه ومن يعص الله ورسوله أوزا يرانيكي ومككري الله لنما يكجب عروزه فقد ضل ضلالا مبينا أزارا أيوجئ كيودا كغرغرا فانتوية بارك الله فيكم وقال الله جل وعلا نمي آية الله سبحانه وتعالى رمزه فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله رمزه فلا وربك ركدا والله نبالي مرا لا فلا وربك لا يؤمنون نبالي مرا حتى يحكموك فيما شجر بينهم كرت سوى محمدي babanje bakwemera yuko ari wowe ugomba guca urubanza rw'ibyo batumvikana ijambo rya nyuma rikabijyamo kandi igihe wavuze imitima yabo ikumva ikanabyakira bidafitemo ingingi mira no gushidikanya ku byo wavuze Rasul sallallahu alaihi wasallam ibyo tutumvikanaho Allah dutegetse kumugira iki hakimun kumugira umucamanza kuri twe yasanze Islam kandi ibyo Rasul avuze ukirinda kuzana commentaire ndetse ukirinda no kugira gute ukirinda no gushaka kubigiraho gushidikanya no kutabyakira icyo gihe
uzarabona icyo kintu uzaburi mu'min kunyuranya nabyo Allah amaze ngo imani ntabwo iraboneka barakallahu fikum fa'ala kulli hal utugomba kumvira ni Allah na Rasul sallallahu alaihi wasallam طبعا هنا فائده انا فائده ukumvira Allah na Rasul bigambiri wa Allah Islam ukuhe ni ta'a ni kwa kumvira bil kulliya kumvira kwa burundu wa in sadara minka kawno agaragara gwaho tumye mutuntu utamumviyeho uko ntabwo buri wese utumviye Allah na Rasul ku kintu runaka ariko hari ibindi bintu amwumviraho ntabwo bisobanura ngo vuye mu dini nasonze Islam yani ukumvirwa kwa Allah na Rasul kugambira wanga ni mumyemerere ugomba kuba uzingo Allah na Rasul ugomba kumvirwa ta'atan mutlaqa kwa kumvirwa kwa burundu wa in sadara minka nugo muri wowe hagira uturuna kurengera none se iyo umuntu asambaye abayumviye Allah n'umwe ababumviye Islam la ntabwo ababumviye ariko nibisobanuye ngo vuye mu dini ngo kubera ko ngasuzuguye Allah nande ni n'umwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuko mu myemerere n'ubundi arabizi kari cyakoze asuzuguye Allah na Rasul ariko arabumvira yemera yuko nibyo akoze ni cyaha kimuturutse wowe kandi Allah aribuze kumusaba imbabazi daswana Islam ukutumvira Allah na Rasul kugambira wangaha umuntu nukwanga burundu nukwanga ibya Allah nande na Rasul burundu daswanutse uyu nguyu yakfuru billah bimuvana mu dini yale ya Allah subhanahu wa ta'ala طيب المسألة الثانية مسألة كبيرة نجاري نونه تجي كلنا حكم itegeko ry'umuntu noneho wumviye abamenyi n'abandi n'abayobozi muri bya bindi biri kunyurana na qala Allah na qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam uwabirenzeho akabigwamo ma hukmuhu shar'a mudini niriyo tegeko rimureba mudini Allah subhanahu wa ta'ala القسم الأول إكيشو كامبري إن اعتقد الإنسان ومن ويسو ذاجنا إنيامري تانسي إذا طاع الإنسان العلماء والأمراء أمونه أزومفرا أكومفرا وعرمني دكسنا واني لو يوزينا واندي أكومفرا ويعتقد أكنا يكم إنيامري أن لهم yuko nabo yabashoboye kuba hari cyo bagira halali mu gihe Allah shize haram cyangwa se akabona ko mu myemerere ye ko nabo mu bashobora byemeye kuri mu myemerere mu mutima akabari kabyemeye yuko nabo hari cyo bagira haram Allah shize halal cyangwa se bakagira halal icyo Allah shize haram akabari kabyemera ko nabo bishoboye fa hada shirkun akbar yuri shirki nkuru itimuvana mu dini يا الله سبحانه وتعالى ده صورة الإسلام يعني منزاجة اعتقاد إنمر يوكو أغمي نما يوزنناك نما وشوي كوبا حريم شبا جرا حلال مجي الله تجيز حرام كان يغكونا شامسي أكاد إنمر متما ويوكو حريم شو نما جرا حرام كان الله تجيز حلال شامسي كجرا حلال شو الله تجيز حرام كنا نبو حلال يشربو حرام يشربو يفتمو يشربوزي فهذا شرك أكبر يوم شرك مرو ومنو أو أبويمو القسم الثاني اللي تتا كبيري أن يطيعهم اعتقادا وعملا نونو ومنو كويا كومفيرا أو من لما يروزي كل جابين نعم أو كدير نيبر المتيمة وأكنا الشيرم بيكونوا كلهم متنيسة إجيه بيرمو كنيرا جنبي الله جزء حلال جنبي الله جزء حرام حرام يسوع أكمل بلا كان أكمل كبجوم بمنيمرية نعم وعملا أكنا براتيك الإسلام يكون جم مبين أن كبجمرا كان أن بيشزم بيكون وهذا أيضا إذا كنا نقول كفر بالله من الشرك بالله من الشرك يتم بنا مدين هذا يا الله تبارك وتعالى القسم الثالث إذا تتاجتت أن يطيعهم عملا في الشرك لا اعتقادا كبرنا ويا منفرا أكمنفرا مغشرا وبيكون جوا مبي عليكم منبرنا سواسي كبجمر مثالا أرجو كالصوفيين هو صوفي ويقول كبرنا ومتما وينراكم الله سبحانه وتعالى بعض منهم بمريم
ukajya ukabona uwe yemera ko Allah subhanahu wa ta'ala ibyo agiye gukora ni shirki kujya gutanga ibitambo ku kaburi ngo y'umumenyi wabo runaka arabizi ko ari shirki ni haram ariko kubara yuko uwo wita wali ni wabandi baragize abamenyi babo bakomeye cyane ku buryo ibyo bategetse batari tayari kunyuranya nabo ariko umumenyi we abo bita mawali aramubwira ati uyu munsi amasengesho yacu turakorera ku kaburi runaka naho turabagira ibitambo dutambira uriya sayidi umutware wacu uryamye muri kaburi niho turabikorera uyu munsi ibyo bitambo niho turabikorera n'andi masengesho yose we arabizi ko ibyo ngibyo kubikorera ku makaburi ni shirki ariko kubera yuko shekhe we avuze ari tayari kujya kubikora amalan we arakora ariko la i'tiqadan mu mutima we sikabyemera ari tayari yemeye gukora shirki kuko kumvira shekhe we naam ariko mu mutima we yemera yuko ibyo agiye gukora ribandikanya Imana ko Allah atanabyemera bishirki ariko kubera ko shekhe we yabivuze ni ngombwa nisami'na wa ata'na akaba tayari kujya kubikora kuri makaburi fahadha shirkun akbar yani shirki muriti mubana mudir da santo islam shirki muriti mubana mudir ya Allah subhanahu wa ta'ala القسم الرابع اجتاكل طاعتهم عملا في غير الشرك لا اعتقادا اجتاكل kuba wagira gute wabumvira ariko kuri bya bindi bitari shiriki bya bindi ni icyaha ariko nagukigeze ku rwego rwa shiriki sibyo ariko ukabumvira ushira mu bikorwa ariko mu myemere yawe atari kubyemera uya wa gatatu we ni muri shiriki sawa uyu wa kane we ni kuri bya bindi noneho bitari shiriki kumvira shekha wawe kuri bya bindi bitari shiriki jamaasi ariko atageze ku rwego rwa shiriki ariko ukamwumvira ushira mu bikorwa byo ngije gutegetse nakubwiye ariko mu mutima wawe atari kubyemera wemera kari haramu nkabizi haramu ariko kuko shekha wawe abigutegetse uri tayari kubikora urabikoze icyo cyaho kiguyemo ariko icyo cyana none yabo kigeze ku rwego rwa shirki hukumu hada itegeko ry'iki kintu ni shirkun asghar ni shirki ntoya wakara ba ulama abandi baravuze bati mu bamenyi ibingibi byitwa ma'asiya ni icyaha ariko agomba gukora tawba ariko ntabwo kimuvana hehe mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hada min hayth al-hukm ibi tubuze ni mu rwego rwa hukumu wa Islam yani uwakoze kingiki hukumu ni ikihe ni shiriki nkuru ni shiriki ntoya mumaze kubyumva Islam ahanga ntabwo turi kuvuga ibi ngibi tuvuze ntabwo ari hukumu ko biguye kuko umuntu wabiguyemo ashobora kugira indi udhuru ibi turi kuvuga ni umuntu waguye muri iki kintu iki gikorwa turimo turavuga al-fi'l uwaguye mu gikorwa runaka sibyo Islam ariko uwakigu nako turimo turavuga igikorwa ariko kuvuga ntabwo turimo turavuga uwakiguye mu icyo gikorwa uko umuntu ashobora kugwa muri kufuru ariko nta kafirishwe limani'in kubera yuko habonetse imamu min mawani'i takfir mu mpamvu zituma atakafirishwa gasobanutse Islam ibi n'abantu bagomba kumenya abakhawariji ntabwo babumvishije birangira bakafirishije abantu benshi umuntu ashobora kugwa muri kufuru wa Islam kufuru igikorwa koze n'ubuhakanyi cyangwa se igikorwa koze ni shiriki abandikanije Allah ariko twebwe tukavuga ngo icyo ukoze ni kufuru cyangwa ni shiriki ariko we ntawe ntakafirishwe we ntawe nangira gute ntakafirishwe kuko habonetse impamvu ituma we adakafirishwe misalan urugero ماذا كالجهل بوجي umuntu ashobora kuba ari jahili ari injiji kubyakora hakaba hari ibyo yavamo ariko atabisobanukiwe disi uwo nguwo biraturavuga ngo ibyo waguyemo ni kufuru cyangwa ni shiriki ariko weho ma'zurun bil jahl ufite impamvu idini y'Islam yemeye yihe ntabwo rusobanukiwe ariko jahili wari injiji kora tauba khalas Allah ntabwo mvuye mu dini yasobanutse wa kal ikrah urugero rwakabiri uko baguhatiriza iki uko baguhatiriza iki urugero kukubwira ati nudakora iki ngiki hakana Allah cyangwa hakana Rasul ni utabikoze ugiye kwita upfaka kandi iya juz umuntu biremewe kuba aramutse ahakanye kururimye umutima bikimurimo kwa Allah byitwa ngo
aratanga Islam ariko ntabwo tubuza kuvuga ngo icyo yakoze ni kufuru kuko guhakana Allah na Rasul ni kufuru sio Islam ariko igikorwa cy'ubwacyo ni kufuru ariko uwakiguyemo we ntabwo arika kafiri kubera ko yabonye impamvu imuvugira ni yihe nuko bamuhatirije kandi bivuze ku rurimi ku mutima bitamurimo byasobanutse impamvu Allah yaravuze ngo illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman umuntu uzahatirizwa ikintu murakata haram ariko mu mutima we akitwemera akabivuga ku rurimi gusa kugira ngo akore ubuzima bwe ariko mu mutima atari ko bimeze uwo ngo nta kibazo na Rasul yabwiye Ammar ibn Yasir wishe nyina bamwinjije icumu mu bwambu bamaze kumwica bamubwira ngo akane Allah aranga bamwica bamwinjije icumu mu bwambu rebe bageze ku mwana witwa Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu baramubwira bati aha none mama waje tumukorera ngo ibone gira vuba rero hakana Allah na Rasul uvuye ko bivuye mu bya Muhammad garutse kugira ibyacu nibwo urarokoka Ammar ibn Yasir ararira agira ubwoba bwo kubera ibyo yarabonye bakoreye nyina fa arangije ahakana Allah na Rasul ku rurimi ariko mu mutima atabahakanye baramureka arangije kwa Rasul ya Rasulullah byagenze gutya no gutya ese hari cyana banakoze Rasul aramubwira ngo ese mu mutima wawe ibyo wavuze niko byari bimeze Ammar ibn Yasir aravuga ati oya ya Rasulullah byari ku rurimi gusa ariko ku mutima ngene twemera Allah na Rasul aramubwira ngo in aadu fa'ud nibongera bagiye kukwica ngo hakana Allah na Rasul bagiye kukwica uzongera wabwire ko bahakanye ku rurimi igihe mu mutima wawe kigurimo ndashobora Allah itamanura ni aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ngo uzahatirizwa ariko mu mutima we hakirimo kwemera Allah na Rasul ibyo nibyo nta kibazo ndashobora Islam wakadhalika aidan nanone al khata hikosa umuntu ashobora kuba muri kufuru ariko atabigambiriye ahubwo acitswe wowe nabo babo turavuga ngo igikorwa guyemo ni kufuru ariko ntabwo we arika kafiri ndashobora Islam mithalan urugero hari umugabo Rasul yatubwiye wigeze kubura ingamiya ye ari fi sahara mu butayu ingamiya ye arayibura nibyo ari biriho byose impamba yitwaje ku rugendo rwe ibyo kurya n'ibyo kunywa ingamiya barayipakira gakera kuko upakira dayihatsu cyangwa se agahirigisi burya na kera uwakora isafari yapakiraga ingamiya ye hari ukuntu yatwaraga imizigo n'ibizamufasha mu rugendo rwe uwo mugabo yageze mu butayu ingamiya arayibura ayibuze urumva khalas ari mu butayu nta wundi muntu uraho ngaho arazimira ubwo yantazira maut arategereza urupfu kuko nta kindi cyo gukora uwo mugabo agiye kubona abona ingamiya iragarutse yari yiheje yegamiye ahantu ku giti agiye kwipfira agiye kubona abona ingamiya iragarutse atangira kuvugishwa kubera ibyishimo avuga ngo iki Allahumma anta abdi wa ana rabbuka mana ngasani wowe umugaragu wanjye ngende imana yawe muruko uravuze aravugishijwe suko ariko yabitekereje ahubwo arakiyashakaga kuvuga ngo iki Allahumma anta rabbi wa ana abduka mana ngasani wowe muremyi wanjye ngende umugaragu wawe ariko ahise bicurika kuko kwibesha no kuvugaguzwa kubera ibyishimo kuba ingamiya igarutse avuze ngo iki Allahumma anta abdi mana ngasani wowe umugaragu wanjye wa ana rabbuka ngewe ni imana yawe aravugishije hada Rasul yamuhaye excuse yaravuze ngo ibi yabivuze mu shiddatil farah yabivuze kubera ibyishimo byari byamurenze byo kuba ingamiya ye igarutse kandi yari yihebye ko agiye gupfa mwadumisha Islam umuntu ashobora kuba muri kufuru kubikosa ariko atari ko bigambiriye hada la kafa wabona agakafirishwa Islam cyane se umuntu ashobora kubyubujiji hari umugabo Rasul atubwiye muri Sahih al-Bukhari ini hadisi sahih muri Sahih al-Bukhari hari umugabo jama'a awladahu agiye gupfa yakusanyije abana be bose arangira arabwira ati mwabana banje mwe imitu nimfa fa ahriquni muzantwike ivu ryanjye murifate rimwe murijugunye mu nyanja irindi murijugunye imusozi ku gasozi ahantu kure kuko mfite ubwoba ko Allah namfatirizaho ibyo arakorera wallahi birakomeye cyane kuko namwigometseho imyaka myinshi فأساء بالله
dhannan akekera Allah nabi abona ko Allah ari umugome agira ikitwa ubwoba bwuzuye ijana ku ijana kuri Allah yuko Allah nta cyiza na kimwe cyamuvaho. ubwoba murabyibuka mu byerekeranye na afa aminu makra Allah fala ya'mal makra Allah illa al-qawm al-khasirun na aya wa man yaqnatu min rahmat rabbih illa ad-dallun. Naam, twabona yuko umuntu kugira ubwoba Allah bwa burundu bwo kumutakariza icyizere yuko Allah tabuwabarira burundu ijana ku ijana. Twabona yuko ari shiriki kuvana mu dini. Twabibonye muri wa muryango twize bi alhamdulillah. Uyu mugabo rero nawe niko byagenze, yakuriyeho Allah icyizere burundu, afata yuko Allah ari umugome, ni mubi, namufatirizaho ibyo aramukorera birakomeye cyane kubitewe n'ibyo yamukoreye imyaka myinshi. Uwo mugabo abwira abana be ati uyu murage mbabwiye mugomba gutegetswe kubahiriza, nimutabyubahiriza ndabavumye kandi ntihazagira umuntu n'umupima gukora mu mitungo yanjye kunzungura igihe mwaramuka mudashyize mu bikorwa iyo nama mahiri. Nimpfa njye muzantwike, sinshaka guhura na Allah kuko namfatirizaho birambera bibi. Uyu mugabo famata arapfa. Fatabaqu awladuhu alwasiya, bari abana be bashyira mu bikorwa inama n'umurage isi yasize babwiye. Fa ahraquhu, baramutwika, ivura imwe bararifata barijugunya mu nyanja, irindi barijugunya imusozi. Bamaze kumutwika uyu mugabo aadahu Allah yaramugaruye. Taban iyi qissa Allah yibwiye Rasul, ibi byabaye Allah noneho yagaruye wa mugabo. Murumva Allah noneho ayisabwira Rasul uko byari bimeze we n'uriya mugabo nyuma yo gupfa. Ibi ni wahi, Rasul kuvuga ibi ni wahi, bivuze ko Allah niwe wabimubwiye. Ndasobanutse, uriya mugabo Allah yaramugaruye, aramubwira ati yewe mugaragu wanjye, man ladhi hamalaka ala dhalik, watewe n'iki? Ibi Allah kubimubaza suko atarabizi cyari muteye. Allah yaramubajije watewe n'iki gukora ibyo wakoze no gutangura murage abana bawe gutwike n'iki byose, ngivuba barijugunye mu mazi ngirindi ku gasozi. Aravuga ati Mana, ngewe ibikorwa nagukoreye ni byinshi kandi bibi rwose, mu ndoro yanjye nabonaga ko ijana ku ijana ntabwo wambabarira ko byagenda kose, ko numfatirizaho birambera bibi. Iki gikorwa uyu mugabo yakoze bi ijma'i ulama bamenye bose babyemera ni kufuru, ni gukekera Allah nabi kuriya kwa burundu bidafitemo na kizere. Twabonye ko ari kufuru, siko twabibonye kufuru muri kubana mu dini. Uyu mugabo kira gikorwa yakoze ni kufuru billah, ariko Allah iltamasa lahu al-udhra, Allah yigeze amuryoza iyo kufuru ye. Limadha? Kubera yamamu annahu kana jahilan, kuko yari injiji kubyerekeranye n'ubuhambare bwa Allah subhanahu wa ta'ala gasawise Islam. Ariko ikira gikorwa yakoze ni kufuru. Barakallahu fi. Rero abantu ubyerekeranye n'ukufurishanya, siko ukoze kufuru wese, siko uguye muri shiriki wese akafirishwa. Harabanza akarebwa ibyo bita intifa'u al-mawani', yuko ibyatuma adakafirishwa byose byuzuye. Sibyo Islam ضد الخوارج bitandukanye n'abakhawariji, kuri bo batarinda bategereza ngo waguye muri iki uri kafiri, waguye muri iki uri munafiki, uri yasigaye akora ibi yavuye mu dini. That's Islam. Buri kufuru yose siko uwiguyemo aba yitwa kafiri, ariko la yamnauna, ntabwo bitubuza kuvuga icyo gikorwa yuko ari kufuru, ariko we ntawe wakiguyemo siko akafirishwa direct. Niyo mpamvu masala yo gukafirishanya mu Islam, gukufurishanya abantu bagomba kubyitondera biro bihe. Rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze muri hadisi sahih muri Sahih al-Bukhari na Muslim yuko iyo umuntu gusohora mu kanwa kawe ngo uriya ni kafiri, iryo jambo ukaba warisohoye, Rasul aravuze ngo iri jambo ntabwo risiga ubusa. Imma koko uvuze ngo ni kafiri niwe, cyangwa niba atari we umuhimbi umubeshe anta, wowe ni wobayewe. Iri jambo kuba ryasohotse mu kanwa ntabwo rihusha ikintu kimwe, ntibishoboka. Ubwo niba ngiye no gutanga amawiza wa iyad billah ko namo bigo dukufurisha, uramushe nawe yavuye ku murongo nabanze kumusarira inyuma n'ibiki. Ubwo Imam taramusarira inyuma nuko ari kubona yara fi nazari mu ndoro yari kubona kuri kafiri gashoboye Islam. Ubwo niba ari kubibona nabivuze, ubwo imma ndiwe cyangwa we niwe,
kiri jambo ko ryasohotse ntabwo risibiki no abantu bakitondera ibyo gukufurisha n'abislam abantu bakitona ibintu n'ibintu bikeneye ubwitonzi umuntu nibera tugaragarije uislamu yavuze la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yusalli ma'ana asarna natwe kuki wihanagaje ukamukufurisha ibintu haramu din islam baragomba kubyitondera fa ala kulli hal aya niyo mategeko yani agenga igikorwa cy'umuntu waguye muri ibi bintu wala fi hada kifaya wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tuzakomeza insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.